Ni kuri iki cyumweru tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2023 uko bamwe bizizaga umunsi mukuru wa bonane. Bamwe mu baturage baturiye umugezi wa Nyabarongo nabo bavuga ko batungwe no kubona uyu murambo ureremba hejuru y'amazi. Ibyabatunguye aba baturage bakaba batangarije BTN TV igihe baba baboneye uyu murambo n'icyo bifuza muri rusange mu masaha ya saa 8. Na wabashe kumenya igitsure cyari cyo ariko n'uhurebye ku isura ye wabona ari umugabo. Aragaragara ko umugabo n'amatwara aragaragara n'amaso aragaragara ariko ikigaragara cyo yarabyimbye urabona ko ni umuntu maze mu munsi. Nagaragaye mu kanya na saa 10. Saa 10 zuzuye. Nawe ko atugeze aha ngaha turimo turareba. Oya nako turamubona neza. Aracyari mu mazi nako turamubona. Polisi irahageze yageze none aha ngaha ikamaze. Bareba bishinzwe. Kamu mutwe nabo babasha kumenya uwo ari we nuko bamukuba mutukara kwasanga ari igihe twanakoranaga usanze abantu bashukamirije gutya nawe agenda areba nk'umugenzi wigenda ariko nyine namubonye neye mu maso nyine arimo cyifuza nuko yavamo nyine ya dutegwe ita tuvugisha umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Runda ku murongo wa telefone Egide Ndayisaba yatangarije BTN TV ko aya makuru bayamenye atunyuriramo nuka aya makuru ahagaze muri iki gi urakoze amakuru twarahawe umuturage tumukuramo uwo murambo uri mu buruhukiro bw'ibitaro bya Remera Rukoma tegereje ko nkuko dusanzwe tubikora murambo utari wa yo utaramenya abanyira bataramenyekana ibitaro bitanga itangazo kubera ko tuba twabujyanye hariya kugira ngo bize no gufasha inzego z'iperereza hakorwe otosi tumenye icyamwishe hanyuma n'ibitaro bigatanga itangazo kugira ngo hamenyekane umuryango waba warabuze uwo muntu rero barahita ubikoze murambure mu bitaro n'inzego dufatanya z'umutekano zirimo turimo gufatanya kubikurikirana kugira ngo amakuru arambuye abonetse. Oya nta byangombwa yari afite ikindi kintu cyadufashaga kumenya imyirondoro ye. Dutegereje icyo ibisubizo by'abaganga bizagaragaza kugeza ubu ngubu kubera ko Nyabarongo ni nini hari n'igihe umurambo waturutse ahandi mu wundi murenge cyangwa mu kandi karere kuko tuyisangiye n'utundi turere icyo twasabye abaturage igihe cyose babonye umurambo bahita baduha amakuru tunavugana n'abagoronome bakoreramo hariya muri iriya kampani y'ibisheke kugira ngo bajye baduha amakuru yihutirwa kugira ngo tubashe gukurikirana tumenye amakuru ya nyayo y'icyaba gituma imirambo ikunda kuboneka kugira ngo tumenye n'ikiba cyabishe hari ababishwe n'amazi birumvikana igihe atari umurambo wa mbere ugaragaye muri aya mazi ya Nyabarongo aho abaturaniye aya mazi ya Nyabarongo badahwema kuvuga ko iyi mirambo igaragara muri aya mazi yaba yishwe cyangwa akaba yatwawe n'amazi ibyo basaba ubuyobozi ko bwazajya bukora ubushishozi bwimbitse ndetse bagakaza n'umutekano kuri iyi Nyabarongo kugira ngo abagizi ba nabi baba bahagaragara bagiye bakomwa mu nkokora. Nge ndi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo mu murenge wa Runda. Aba baturage bafite amazi ahazwi nko mu Kabuga gaherere mu murenge wa Kanjongo bavuga ko mu gihe hakurwaga uyu muhanda wa Kabuga Kibogora Tyazo imashini zanyeganyije inzu zabo nyamara batungurwa nuko babwiye ko batazahabwa ingurane kandi inzu zabo zimwe zariyashije izindi zirabomoka. Bakora umuhanda kaburembo ya mbere iriya nini umuhanda munini wa Kivuberite nta kibazo inzu yari nzima yasigaye mbona nta kibazo ikibazo cyavutse ku kibazo bakora umuhanda Kabuga Kibogora Tyazo ku cyiciri cya mbere niho inzu yagize ikibazo noneho ku cyiciri cya kabiri baje noneho bijya byahuhuka bihuhutse mbibonye gutyo nibwo nagendaga ndandika mu banditse nanjye ndimo noneho maze kwandika nandikiye akarere noneho mbimenyesha n'umurenge ntegereza ko bansubiza ndaheba nyuma bigezeho mbonye ko byatinze nza kwigira ku karere ngeze ku karere mvuga ngo njye kureba meya
ngezeyo meya ndamubura mpasanga sekretere nibwo namubazaga ikibazo arambwira ngo urwandiko bararubonye ngo ariko arasohoka ngo reka mbaze nje kubaza icyo barwizeho aragaruka agiye kumbwira arambwira atese mukecu hari ahantu ntiwahisanira namubwira nti none se naje kubibaza mfite ubushobozi ndabwira nta bushobozi nabona arambwira ngo ninjye kubaza ushinzwe ubutaka ikindi kibazo mfite iriya nzu yanjye ikora ku muhanda nimuhagera mwitegereze pe yaramenaguritse hejuru kandi nyisanuye vuba iramenagurika ku buryo nabyo nyine twabibamenyesheje nge n'umudamu nawe duturanye hari awitwa dativa baratubwira ngo bahaje ngo amazu yacu yaramenaguritse ngo nta gisubizo bafite mwebwe muvuga ko yamenwe n'iki yamenwe n'ibimashini by'uyu muhanda bari gukora uyu muhanda ejo bundi rwose hari nzima n'abantu bose barabizi nuko nyine tubaza ngo twaranditse twandikira karere nta gisubizo twabonye kugeza n'izi saha rwose ibyo kudusanurira ntitubizi sinzi mbese uko sinzi uko bimeze inzira bigenda bicamo nyine twaraziyobewe ariko tubona abandi yo ruguru baragiye babubakira ibintu by'ibitangaza ndetse ariko twebwe hano ntago bakaba bavuga ko bandikiye akarere kugira ngo nabo bahabwe ingurane nyamara bababwira ko inzu zabo ariko zari zimeze zitasenywe n'umuhanda icyifuzo cyabo nuko bahabwa ingurane kuko ngo nabo bangirijwe n'ikorwa ry'uyu muhanda yo ndifuza ubufasha bwa kamfasha nyine inzu yanjye igasubira iko yarire nta kindi nifuza n'ubufasha bw'uko inzu yanjye yasubira iko yarire kuko nubundi ibibazo nubwo n'umuhanda yego nawo ni ibikorwa remezo ariko n'inzu nayo nayo buriya ni igikorwa remezo cy'abatura na cya leta kuko nubundi ari imisoro ya leta ndayitanga mbega ibintu byose gahunda zose zerekeye kuri iriya nzu zose ndazitanga ubwo rero kavuga nti nabo ubwabo nubwo nanjye naba mpumbye ese bo ntibahombye ubwo nayisoreraga amafaranga akajya mu isandugu ya leta noneho ubundi isenyutse bo ntibaba bahombye twasaba ko twarenganurwa bakadusanurira nk'uko basanuriye abandi by'ukuri natwe ntidusigare mu kajugane cyangwa twibaza mu mitima impamvu twebwe icyo twazize kandi abandi barasanuriwe ndetse barabakoreye byiza rwose kurusha n'ibyo bari banafite umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Muhayezu Joseph Désiré avuga ko bagiye gushyiraho itsinda ry'abakoze uyu muhanda akarere ka Nyamasheke RTDA kugira ngo barebere hamwe ibibazo uyu muhanda wasize cyakora ngo abaturage bose ntago bakwimurwa n'ikorwa ry'umuhanda ntabwo dushobora kwimura abantu bose begera uriya muhanda ntabwo bishoboka icyo dukora ni kimwe ni ukugenda tureba hari ibibazo bitandukanye kugira ngo barebe nimba iyo nzu yasadutse kuko byaratewe n'umuhanda kuko n'ubundi busanzwe bitewe n'imyubakire iba iri ahantu inzu zirasaduka cyangwa se bushobora no gusanga hari n'izo zaranasadutse mbere yuko n'imihanda inahagera cyangwa se zikasabwa kubera ko imihanda yageze bisaba ko nyine ubwo dukurikirana icyo kibazo cy'uwo muntu tukagenda umuntu ku muntu tureba ikibazo afite n'icyagiteye kugira ngo gifateho umwanzuro ibyo nabyo turabikurikiranira hafi kugira ngo izo nzu wa mugani turebe kuko iyo tuvuganye n'abantu usanga bavuga ko izagomba kwimurwa zimuwe wenda n'izigenda zishobora kuba zagira ibibazo bakagenda bazireba nk'iyo ngiyo nakubwiraga y'aho amazi agenda aruhukira ariko birasaba ko dukurikirana ikibazo ku muntu kandi turagerageza tubasure kugira ngo na timu z'abatekinisiye n'abatide turebe ibyo bibazo bitandukanye no tumenye ikibazo uko kimeze Akimana Ernest BTN TV mu Kabuga mu karere ka Nyamasheke. Ni ikiraro cyo kuri ruhurura ya Rwebeya isanzwe nyuna mwamaza aturuka mu birunga abaturage bagikoreshaga bakavuga ko nyuma yaho kimaze igihe cyarangiritse byatumye basigara mu bwigunge bukomeye maze bihagarika kugendererana ndetse no guhahirana. Ikibazo abaturage baha bari kubura uko bambuka hari hashaka ikiraro gikomeye kakiri yacyo muri yawundu sibyo mushaka mwadufasha bitewe no kunkora akazi k'imizigo nducara mu gasoko ko kungagi akajana hano yawundu muca bagarura twanyuraga hano tupakiye ibirayi tukurira hano tukagenda tukajya mu gasoko vuba ariko ubu dukurikije kuja muca bagarura no kunyura yawundu hepfo cyangwa aje guca kuri wisdom mu ruguru kabone umumarukira hirya mu rusisiro
kugari kacabagara ni kiri hirya ngo tucaga kacabagara no hirya ikira ndi kubona harimo imvune cyane impamvu mu gihe twapakirwa imizigo tukambukira hano dusiga turazenguruka hari kandi hano abantu bana bari kumanukira abacecu ntibashobora imvune yaho rero no kuba usize urugo hano hangane ni wawe ukaja kuzenguruka abandi giye cyimvura cyangwa giye umugeze gwatembyo kubutahambukira kero cyute imbogamizi kuko twambukaga tugiye mu gasoko kacabagarura tukahanyura Kubera urugikiraro cyahuzaga imirenge ya Cyuve na Musanze ya karere ka Musanze kikaba kimaze igihe kitari gito cyarangiritse bigatuma abaturage basigara mu bwigunge abaturage bagekoreshaga barasaba ubuyobozi bwabo bakiri iki kiraro kugira ngo boroherwe n'ingendo kandi bave no mu bwigunge Bonero mwatugira ubuvugizi bakagisubizaho natwe tukabona tujya turanyura hangaha ku muntu we hano hirya ariko ubwo iyo mvuye ndazengurutse nanyuraga ku iki kiraro Muno mwatukorera ubuvugizi wenda turekeye naho ngaho cyambire mudukorera ubuvugizi. Mwadutabaranye mukadukorera ubuvugizi bakagisubizaho. Turashaka mutendere kiraro twese tukinyuragaho. Turi abaturage. None muri kunyura he? Turi kuzenguruka iriya. Ubuzina twabusa ko bwagira buga gukurikira gikomeye nka hano kubera ari ahantu hahuza imirenge ni umurenge nundi. Umuyobozi w'akarere ka Musanze bwana Ramuri Janvier aravuga ko kuba iki kiraro cyarasenyutse byasize ikiho ku baturage bagikoreshaga hagataho ngo ubuyobozi bukaba burimo gushakisha uburyo bwihuse abaturage baba bifashisha bambuka mu gihe hagishakishwa ubushobozi bwo kubaka iki kiraro mu buryo burambye gira ngo nibyo koko harimo icyuho twaragisuye ejo bundi tumwigena migambi dushyiramo ko tunacyubaka ariko badukoreye devi inyigo usanga birahanitse cyane birenze ubushobozi dufite uyu munsi icyo twemeje nuko araho twateganyaga cyakiriro cyo mu kirere biriya byubakwa kufatanye na bridge to prosperity hari ikindi twimuye tugiye kujyana kuri uriya mugezi wa Rwebeya kugira ngo byibuze gifashe biriya biri suspended hari icyo twimuye tugiye gushyira hariya byibuze gifashe muri ubwo buhahirane hagati y'umurenge wa Musanze na Cyuve mu gihe dutegereje kubona ubushobozi noneho bwashyiraho ikiraro kindi n'imodoka zajya zambukiraho ubusanzwe iki kiraro cyo kuri ruhurura ya Rwebeya inyura mwamaze aturuka mu birunga cyahuzaga kagari ka cyabagarura ko mu murenge wa Musanze na kagari ka Rwebeya ko mu murenge wa Cyuve iyi mirenge yombi akaba ari yo mu karere ka Musanze bitewe rero n'uburyo iki kiraro cyari gifatiye runini n'abaturage bagikoreshaga aha akaba ariho bahera basaba ko batabarwa kikongera kubakwa kuko ngo cyabafashaga kugeza umusaruro wabo ku masoko mu buryo bworoshye Gaston Nirembere BTN TV